mwaramutse tariki 18 z'ukwezi kwa munane mwaka na 2026. Reka tuzindukire kubikomeje kuvuga gutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nyuma y'igihe gisa nkaho aragahenge kari kamaze iminsi kavugwa, nyuma yuko zimaze kumenyekana neza ko urugamba rushobora kuba gushakirwa uburyo bwo gukemurwa bitanyuze mu bikorwa bya gisirikari ahubwo binyuze mu bikorwa za diplomasi, umurwano wongeye kuvuza ubuhuha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. M23 Wazalendo FARDC twirwaneho bakavugamo na Red Tabara FDLR abacancuro, abo bose bigabanyijemo amatsinda abiri barimo guhangana ku rwego rukomeye. Ndakubwira imirwano yarumanye muri Kale, abasoda ba FARDC bakaniye M23 cyane bati olingate muzange cyangwa se muzemere aka gace murimo gukoreramo ko muri Kale ntabwo ari iwanyu, ntabwo murakomeza kukabamo ngo uzemere, ahubwo tuje kubari moving out, tuje kwavanamo, tuje kukigarurira byuzuye. Wibuke ko misi mike gusa ishize urugamba rwo muri Kale rwaba urugamba rukomeye cyane, aho M23 yahanganye bikomeye cyane n'abarwanyi ba FARDC, bikaza kurangira hari igice FARDC yigaruriye, ariko mukandi kanya M23 kagiye ikindi gice yambura FARDC. Ibyakomeje guteza ubwoba bwinshi cyane muri kara karere yuko imintambara ishobora komeza kurumana ndetse no gutera icyugazi cyinshi abaturage ndetse benshi bakabasiga ubuzima. Muri Kale ndakubwira uduce twarwaniwemo ndetse no ku rugamba rwatangiye, imbaraga zakoreshejwe n'uburyo imirwano yagenze zose ubimbaze mu kanya gato. Siho gusa urugamba rwabereye, mu gihe byavuzwe ko Ufaransa buri muri intambara ngo kurande rwa M23 Minembwe hongeye kuba ukwesurana gukomeye cyane. Drone za FARDC zalimbaguye hamwe hari position ya M23 ndetse ibitero kuri terre bisa n'ibyongeye guhagurutswa ku rwego rudasanzwe. FARDC na FDNB baravuga yuko M23 bayimenyeye uburyo bwo kwihana cyangwa se bayigiye mayeri yo kwitera bayitunguye ku buryo ibice byose bambuwe birimo Minembwe, Prezelo, Ruyisankuku n'utundi duce dutandukanye baraza kongera kutwisubiza. Iki gitero cyabereye muri Minembwe cyo cyaba gitero gitunguranye cyane kurusha n'icyabaye muri Kale. Ndakubwira neza uburyo FARDC yabigenje kugira ngo abe kino gitero hariya muri Minembwe ndetse n'imbaraga zakoreshejwe bataka Minembwe nyirizina. Ibi ngibi uraza kumenya ibyo ari byo cyangwa se ko byagenze, gusa byabaye mu buryo bwatunguye benshi cyangwa se byabaye mu buryo butunguranye rwego rutangaje, kugeza ko buri wese byamuyobeye akumva ko ibintu bishobora kuba biri gufata intera, urugamba rwo gufata intera ku rwego rudasanzwe, ndetse bishobora cyane ko mu gihe cyose byabikomeje kuba gutyo byatera ikibazo gikomeye cyane cyangwa se byakongera gutera uguhangana gushya gushobora kwataka Kivu y'Amajyepfo yose, bunumva ngo ibice bya Minembwe, Fizi ukajya muri Uvira, aho ushaka kuba habira urugamba rutoroshye bitewe n'uko uruhande rwose rwashaka kwirwanaho. Ndabikubwira rero, aravugwa ukurundwa kw'ibikoresho bya gisirikare muri Bujumbura, ibikoresho byo ku rugamba, aho FARDC na FDNB bari mu mupango ukomeye cyane. Izindi ndege 3 zageze ku kigo cy'indege cya Mekyo International Airport mu Burundi zizanye ibikoresho. Ahangaha ntabwo zagutungura kuko usanzwe uzi neza ko FARDC na FDNB bari gukorana, kandi ibikoresho bikoreshwa muri kino gitero cyangwa se muri no rugamba ngo muri Congo ari ibikoresho bitangwa na FARDC kugira ngo bashyigikire n'ingabo z'u Burundi zikomeje kubatera nazo ingabo mu bitugu ku rugamba bahanganyemo na M23 ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kuri ubu rero akaba akomeje gushakishwa uburyo hakoreshwa imbaraga zose zishoboka kugira ngo bahangane bitoroshye n'abanzi babo cyangwa se bita abanzi babo mu buryo bw'imbaraga kuri buriya butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Gusa kuzana kwa bino bikoresho bamwe ko bateye ubwoba, hibazwa yuko bishobora kuzana igikorwa gikomeye cyane cyangwa se bishobora kuzanira kara karere ibindi byago bikomeye ku buryo n'u Burundi bushobora kwisanga muri danger cyangwa se bushobora kwisanga mu byago bikomeye cyane birimo n'intambara, ibitero se cyangwa irindi hungabana iryo aryo ryose. Ibyo turabigarukaho. Muri parike ya Virunga haravugwa zambushe zo gushimuta abantu benshi. Hanyuma igitero gikomeye cyabereye i Musimbira
Maye 23 gashinjwa kwicisha abantu ibisasu ho muri Kivu Majyaruguru. Naho bimbaza mbikubwire, yitwa Patrick Muyaya, ni umuvugizi wa ministeri ni umuvugizi wa guverinoma ya Congo, akaba na minisitiri w'itangazamakuru muri Repubulika ya Congo. Meya Patrick yatatse u Rwanda byeruye, avuga ko ari rwo rukoresha imitwe yose yitwaza intwaro butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ndetse avuga yuko impamvu y'umutekano muke afite ari u Rwanda. Ndaje byose mbikubwire, jewe Rumungu wa Kamanzi wo Rwande, mwikaze mutuyane ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese. Nivyo ibiri kuvugwa, nyemerera nge nawe tubihere ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho kuri front line ari kubera ibikorwa bidasanzwe. Bamwe bati Olinga Olingate mu byange cyangwa se mu byetumire, nitwe tuzabona isinzi. Abandi bati barababeshye, nitwe tuzabona isinzi. Wa mugani, reka twimenyere ngo ku rugamba byagenze gute, ko bose bitaka ngo bazatsinda intambara. Ninde uri gutsinda cyangwa se ninde uri gukora ibidasanzwe kuri terrain? Mirwani ikomeye hagati y'umutwe wa 23 AFC bashinja gukorana na RDF ndetse na Wazalendo ikorana na FRDC bahanganye ku rwego rudasanzwe ku itariki 17 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2026 kuva amasaha y'igitondo kuri uwo munsi kugeza magingo anga tariki 18. Umurwano ukomeje kuvugwa cyane cyane muri bira byerekezo bya Kale. Gute rero Ikalehe Wazalendo biravuga ko yagavye igitero cyo kurwana na M23 mu gice cya Katale, Tushunguti ndetse na Nyamugari n'agace ka Kivuka. Uko zagenze, agace ka Katale na gace n'ubundi mu minsi ishize byavuzwe ko Wazalendo na FARDC bakinjiyemo. Gusema ko Nyangazatu yasunitse intambara yerekeza muri kano gace kugira ngo ivanemo inza zigana muri Numbi, inza zigana mu gice cy'epfo ugana Mugenderwa, hanyuma ngo barinde izi position zabo nanone nziza zifite ibikoresho bya gisirikare bwa 23. Batangije igitero gikomeye cyane bashaka gukubita mu gace ka Lumbishi ariko n'utundi duce tuhegereye. Wazalendo mu kwigira inyuma kwayo yongeye kwitegura urugamba ruremereye, gusa nita irasa muri Lumbishi ahubwo yisiza kurasa muri Katare ariko yo muri Kale, ndetse na Tushunguti irasa muri Nyamugari na Kivuka. Amakuru yemeza yuko Katale ariyo yaherewe iraswa y'ibisasu biremereye. M23 yari yipanze neza gusija kurushwa imbaraga na FARDC Wazalendo babaye nk'abayihuha muri ako gace, hanyuma mu gihe bari bakiteguye guhangana muri ako karere cyangwa se guhanganira muri icyo cyerekezo bahanganye na Wazalendo. M23 agiye itungurwa n'ibitero bikomeye cyane byatutse kuri Wazalendo byibasira Tushunguti. No hahise bihindurirwa urugamba cyangwa se urugamba rwese ruhindurira isura, maze ibintu birahinduka koko. Urugamba rw'imbaraga, abahangana barahangana byanyabyo ku rwego rutangaje, ari nabyo byaje gutera ubwoba cyane yuko iyi ntambara yo muri aka gace ishobora gutera ikibazo gikomeye cyane, harimo n'igihombo cy'ubuzima bw'abasivili. Imirwano yarangiriye muri ako gace gusa ka Tushunguti, ahubwo yaje wita ikomereza nanone mu cyerekezo cya Nyamugari. Nyamugari hari position ebyiri za M23, ntabwo higeze afatwa na Wazalendo, gusa ibisasu byarashwe ari byinshi. Bamwe bemeze ko bagiye babona ibiturika cyangwa se kumva ibiturika akana n'ubwokotsi hari position za M23, mu gihe nanone atukaga ibisasu biraswa kuri FARDC na Wazalendo za M23, ari nabyo byateye ubwoba abaturage benshi bakava mu zabo. Kivuka amasasu yaguye amasaha y'ikigoroba ushya amasaha y'igicuku, aho amakuru yemeza yuko humvikanye ibiturika byinshi, ariko ho hatigeze aboneka abasirikare bari kwirukanka ba M23 cyangwa se Wazalendo se ninjiramo indani. Ariko ibitero byabo naho ngo ntabwo zari ibitero byoroshye kugeza amagingo yaho ituza ntabwo ryaboneka neza, haracyumvikana urusaku rw'imbunda ntoya ndetse n'iziremereye. Bisa naho FARDC ndetse na Wazalendo bashaka gupanura intambara byeruye ngo bavanemwo M23 muri izi position, barebe uburyo ari bo bahagiye nzura mu buryo bwa nyabwo. Ubu kugeza magingo ya biracyateye kwibazwa kwinshi, ndetse haracyari ikibazo gikomeye cyane cyo kwibaza uko ibintu biraza kugenda
mu gihe hari urugamba rukomeye nk'urunguru rukomeje kuba ku rwego rudasanzwe ndetse n'ihangana rikomeye rikomeje kuba muri buno buryo, na cyane cyane ko hari intambara ikomeje kuba ku buryo buteye icyugazi muri kano karere ka Kivu y'Amajyepfo muri Kalehe nakubwira yuko ari imwe muri za teritwari z'ingenzi cyane muri runo rugamba hagati ya M23 ndetse na FARDC Wazalendo, kubera ko iyi nzira cyangwa se iyi teritwari ya Kalehe ni nk'inzira ituruka Goma ujya Bukavu, kandi ikaba ari inzira nanone ishobora kugeza abanzi ba M23 mu mujyi wa Kavumu, centre ya Kavumu no ku kigo cy'indege cya Kavumu, kandi ibyo byaba ari igihombo gikomeye cyane cya M23 kubura ubugenzuzi bwa Kavumu no kubura uburyo bwo gukomeza kugenzura ziranze na bya byerekezo, bikongera gutera igihombo gikomeye M23, bigaha inyungu FARDC, bigaha inyungu Wazalendo mu komeza kugenzura ziriya nzira. Ibyo rero nibyo bamwe bashyikiye M23 bavuga yuko no bashaka komeza kurwana ngo barebe ko batsinda FARDC na Wazalendo, izi nzira zasubira mu biganza byabo cyangwa se kare ko hose itajya mu biganza byabo. Kugeza amagingo aya nta duce twitwa barekipele cyangwa se tombe ubwo ni kurande kwa FARDC na M23 twitwa takangazwa nubwo imirwano abereye mu two duce nk'ubwiye haruguru, tacyakomeje kurikirana kamwe ku kandi. Sibyo urakoze kuzemera, tuza kubireba mu masaha imbere ngo ninde muri make uri gutsinda kuri time. Dukomeje amakuru yacu ho muri Minembwe, naho urugamba rutoroshye rukomeje kubera yuko rwego rudasanzwe FARDC Wazalendo barimo gushaka uburyo bakinjira mu nguni za M23 twirwaneho bafatanije na FDNB. Wazalendo FARDC bati turaza gukora buryo bushoboka byose maze dutere byuzuye, dutere cyangwa se dukubite byuzuye mu nguni zirimo M23, biraza kurangira M23 tuyitsindiye ahareba inzega igice cyose tukigaruriye bya nyabyo. Ibi bikaba byongeye gushimangirwa byuzuye n'abarwanyi bashyigikiwe na FARDC Wazalendo, bavuga yuko bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo izi nzira za Minembwe bazisubize. Buretse gato, nimba hari agace kafashwe na twirwaneho M23 kakabaza FARDC, FARDC, FDNB na Wazalendo ku rwego rudasanzwe, na agace ka Minembwe. Impamvu ni eshatu. Impamvu ya mbere, M23 yavuga ko yaje kurokora abakongomani b'abanyamurenge bakorerwa genocide, bisa nkaho icyo yavugaga cyumvikanye kuko baje kubarukora koko, maze abasirikare babo bakagira bakirukana FARDC n'abambari babo. Impamvu ya kabiri nuko ngo hari mu ihuriro rya Red Tabara rishaka gutera igihugu cy'u Burundi, kwa rero barongeye kwisuganya no bagahita babuza ngo imbaraga byuzuye yongeye gutera ikibazo cyane abarundi ki Red Tabara M23 bashaka kuzabangamira igihugu cy'u Burundi banyuze mu bice bya Makabura bakambuka umugezi ikiyaga Tanganyika. Impamvu ya gatatu nuko iyi Pwezelo cyangwa se Haut Plateau ari agace k'ingenzi cyane, kuko iyo umuntu agafite abasa nk'afite ubugenzuzi bwuzuye bwa Kivu y'Amajyepfo uvanyemo agace kamwe gusa ka Uvira, ariko nayo ibyaturukayo byose ubu bigenzura. Buriya Haut Plateau cyangwa se imisozi miremire ya Fizi kuyigenzura usa naho ufite Kivu y'Amajyepfo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Aha rero byabaye igihombo gikomeye cyane kuri FARDC, niyo mpamvu nabo kwita agatoki ku kandi bati murye turye, tugomba gukora ibishoboka byose twisubiza utwo duce, tugomba gukora ibishoboka byose tukavanamo M23 twirwanyeho kugira ngo izo nzira zongere zibe izacu. Niko FARDC na Wazalendo batangaza, kandi ibingibi bikaba ari byo bashimangira bavuga yuko bashyizeho umutima cyangwa se bashaka kugeraho nko gukora ibishoboka byose kugira ngo bagere kuri iyo nsinzi yabo, cyangwa se bagere ku cyo bashaka kugeraho nyirizina, arizo insinzi yuzuye kuri FARDC ndetse na Wazalendo n'abari kumwe nabo. Rero mbaza ngo none muri Minembwe barwaniye he, byagenze gute? Nkuko amakuru nyirizina abyemeza, muri Minembwe urugamba uko rwagenze rwabaye urugamba rw'imbaraga cyane, cyangwa se urugamba rudasanzwe nyirizina hagati y'impande ebyiri, kuko hanakoreshejwemo za drones zadaherutse muri kara karere, ndetse amakuru akavuga yuko zazanywe imbaraga nyinshi ku buryo budasanzwe. Imirwano ikomeye yatangiye kuwa mbere tariki 17 Kanama 2026 agana saa 4 za mu gitondo hari Minembwe, aho ingabo za Kongo cy'Igihugu Wazalendo bahanganye n'uru rya twirwaneho ngo Red Tabara na M23 misozi miremire ya Fizi muri Asazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Imirwano yabereye cyane mu midugudu ya Nyaruhinga na Mukoko. Wazalendo bamwe mu bayishyigikiye bagize bati
ku ruhande rwa Minembwe hari ahagana saa yine za mu gitondo ubwo havuga ko imirwano ikomeye hagati ya FARDC ishyigikiwe na Wazalendo banganye umutwe wa twirwaneho Red Tabara RDF M23 mu midugudu ya Nyaruhinga na Mukoko. Iyi midugudu ya Nyaruhinga na Mukoko ni midugudu iri strategique cyane cyangwa se uduce tw'ingenzi cyane kuko ni uduce duteganye n'ibyerekezo bitatu by'ingenzi kuri M23 twirwaneho, uturuka mu gice cya Gakenge, uturuka mu gice cya Bidegu, uturuka mu gice cya Prezedo. Iyi midugudu ibiri uyigenzuye neza byuzuye izo nzira ziri nazo bazigabamo ibitero ku buryo budasanzwe. Buretse gato ubwo ngubwo kwibaza uburyo FARDC yateye muri kano gace ntabwo uhise ubyibaza. Buretse byavuze ko FARDC bayirukanye bakayirenza Kipupu ndetse na Murema, none bageze muri midugudu bigenze gute? 1 2 3 FARDC iri maze iminsi isobanura neza cyane ko iri kugira amajanja Minembwe, bamwe barabihakana avuga ati oya namwe murabeshye murakabya, ariko bisa naho bizongeye kwemerwa yuko koko FARDC isa nkaho yongeye guhagurukira iyi Minembwe ku buryo bwuzuye, cyangwa se isa nkaho yahagurukiye aka gace ka Minembwe mu buryo bw'imbaraga cyane, kandi bisa naho bongeye kugaragaza ko kuza kwataka aka gace ka Minembwe babifitemo inyungu kandi babiteguye mu buryo buri silencieux, bari kuza mu buryo butigeze butekezwa na 23 kandi mu buryo bari kuza bakazana ibikoresho bya gisirikari. Akantu kabatunguranye cyane ni igitero cya Sechkane drone. Amakuru yemeza ko position ya M23 muri Nyaruhinga yaje gutungwa na drone yasutse ibisasu bigera kuri 3 muri iyo position, hanyuma FARDC no bari ku misozi wereza za shelling bereza muri ibyo byerekezo bya M23, birangira M23 babaye nk'abasubira inyuma, ariko none bategura kongera kugaruka. Ntabwo nubwo bagabye ibitero byavuzwe ko Nyaruhinga na Mukoko hafashwe na FARDC, oya hagabwe ibitero, ariko birumvikana cyane cyane bitero nuko byari ibitero byateguwe neza by'igihe kinini, bivanze drone n'ibibunda birasa munira ndende, bishobora kuba ngo bizaguyemo asikare benshi batwirwa no 23 batari bazi ko igitero cyita cyataka muri utwo duce barenze imidugudu bavuga ngo ni barrière yatagomba kurenga abasikari ba FARDC na Wazalendo bataka mu matwari 23. Ibi ari nabyo byatunguye benshi bumvisha iby'iki gitero, bakaza kwikanga ibitero bikomeye cyane bya FARDC bishobora kugera mu nguni nyinshi, bikaba byatera igihombo gikomeye M23, kandi ni nako biri kugenda kuko mu 23 birimo kugaragara neza cyane ko nayo bari kuyinjira mu buryo itari yiteze. Ubu rero cyategejwe kumenya neza uko M23 iraza gusubiza kuri kino gitero, dore ko nayo imaze iminsi itangaje yuko urugamba bagiye kurwerekeza mu zindi ntara Maniema, Tanganyika bakageza za Lubumbashi. Bavuze ko kugira ngo aha umutekano Minembwe ari uko bigize inyuma FARDC. Muri make no kuvuga ngo mu gihe FARDC iri kibugufi bwa Minembwe, ntabwo Minembwe ifite amahoro n'umutekano byuzuye. Kugira rero Minembwe igiye umutekano n'amahoro byuzuye, ni ngombwa kwataka byuzuye igice cya Baraka, Makabora, Fizi bagakomeza muri Maniema. Ubu nimba noneho FARDC yarashe mu matwari y'M23 muri Minembwe, twibaze yuko biraza kugenda gute, twibaze yuko biraza kurangira gute FARDC isubizwe na M23. Ese M23 yaza gusubiza FARDC mu buhe buryo? Nicyo nge nawe twakibaza. Gusa amasari imbere arabitubwira. Reka tujye ahari gurundwa ibikoresho bya gisirikari. Ni amakuru akomeje kwemezwa. Mu gihe M23 itegura igitero gikomeye cyane cyo kwataka FARDC no kwataka amatwari ya FARDC mu gihugu cya Kongo mu bice bitandukanye, FARDC nayo irimo kugenda yuzuza ibikoresho bya gisirikari mu nguni nyinshi, ngize igaba igitero gitoroshye cyane kuri M23 mu bice bitandukanye aho M23 yifuza guhera. Muri make FARDC ikubwiye M23 iti mwambarira urugamba natwe turarwambariye, muze muturwanye natwe turabiteguye. Icyo tuzi ni kimwe gusa, nuko mutazigira kumutsinda muri iki cyerekezo. Ibi bikaba byongeye gushimangirwa cyane cyane n'abasirikari ba FARDC n'abasirikari b'Abarundi bari gukorana. Ku kibuga cy'indege cya Mutwe Ndadaye International Airport aravuga yuko hari ibikoresho bya gisirikari biri kuhagezwa bizanwe n'indege zimwe za gisivile zitwara imizigo za cargos, ariko hari n'indege imwe yakajijwe ML28 we hageze itwaye nanone bimwe ibikoresho by'ingenzi n'abasirikari. Makuru yemeza yuko hari ubufatanye bukomeye bugiye kuvuka hagati ya FARDC na FDNB bwo kurinda umujyi wa Uvira ndetse no gushaka kongera kwigarurira Likepele. Minembwe
mu buryo bwuzuye kuzana ibikoresho mu gihe M23 nayo ikomeje gushimangira cyane cyane ko itifuza gutakaza agace na kamwe muri Kivu y'Amajyepfo mu bice yigaruriye, itifuza nanone kandi gutakaza umudugudu n'umwe midugudu bigaruriye, birongera gutera ubwoba bwinshi bw'uburyo imirwano ishobora kugenda cyangwa se uburyo ibitero bishobora kuba muri kara karere, ibitero bikomeye cyane. Gusa kugeza amagingo ya nubwo FARDC bivuga yuko ifite iyi mikorere yose ingana gutya, cyangwa se nubwo FARDC ifite uburyo iri kurwanamo bimeze gutya irwana na M23, hari ikindi kibazo gikomeye cyane gishobora kuvuka muri buno buryo cyangwa se muri kino gihe, ari cyo kibazo gikomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba, ari nacyo gikomeje kwibazwaho cyane cyane mu bitangazamakuru bya Kongo, ndetse kikibazwaho cyane cyane mu bashyigikira Tshisekedi Tshilombo, mu buryo izi ndege zikuzana bino bikoresho niba bafite icyizere yuko bazatsinda cyangwa se zizatsinda ku mirongo y'imbere ku rugamba, cyangwa se niba zizigarurirwa ibikoresho byabo bizigarurirwa na M23 nk'uko bisanzwe. M23 itakaza agace kamwe yaza kongera kukisubiza ikikorera ibikoresho byinshi cyane bya FARDC, ibikoresho byinshi cyane baba bazanye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Harimo kwibazwa niba na bino bikoresho bya FARDC, ibikoresho wazalendo na FARDC bagiye guhabwa biturutse Burundi, bitaza kuba umusada ahubwo nguzaniwe M23. Twakomeza kujya tubitegereza, ariko ibikoresho byo umenye ko bikuzanwa ku bwinshi i Bujumbura kugira ngo bizifashwe cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba, mu gihe bizabaye ngombwa ko bakenera igikoresho nk'umusada cyangwa se renfort yo gukora urugamba rutoroshye muri Kivu y'Amajyepfo. Muri parike y'igihugu ya Virunga, aho ni muri Kivu y'Amajyaruguru, haravugwa za ambuscade. Abantu 5 barimo abana 3 batarageza ku myaka y'ubukure ngo bashimuswe ku ya mbere tariki 10 Kanama 2026 mu gitero cyagabwe ku modoka y'ikigo gishinzwe ingendo cya Evra Transit muri parike y'igihugu ya Virunga muri Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru avuga ko iki kibazo avuga ko imodoka yavaga Igoma yerekeza Beni yagabwe igitero hagana saa 11 za mu gitondo hafi ya Mayamoto mu birometero bike uvuye Luindi, n'abantu bitwaje intwaro bataramenyekana kugeza amagingo aya. Bivuga ko abagabye igitero bambuye abagenzi n'imodoka mbere yo kujyana abantu 5 mu ishyamba, n'abagore 2 bakuru, umukobwa w'imyaka 10, umuhungu w'imyaka 14 n'umushoferi. Ababashimuse bagasaba ikiguzi cy'amadolari 15,000 kugira ngo barekure abo ngabo bashimuswe. Nkuko amakuru amwe bivuga, abahotewe baracyafunzwe cyangwa se baracyafashwe bugwate n'ababashimuse basaba amadolari 15,000. Imiryango y'aba bantu bashimuswe irasaba inzego zibishinzwe kugira uruhare mu kubarekura, kandi ihangayikishijwe n'uburyo bafunzwemo n'uburyo bashobora gukorerwa ibikorwa bibi cyane. Agace ka Mayamoto gaherereye muri pariki y'igihugu ya Virunga, ubu gatuwe cyangwa se agenzurwa n'inyeshyamba za M23. Ibi bikomeje ibikorwa byo gushimuta bikomeje kugaragara muri aka gace. Hakibazwa none M23 isanzwe igenzwa kano gace ka Mayamoto cyangwa se pariki y'igihugu ya Virunga, nibo bari gushimuta kandi nanone abasivili, kandi bavuga ko bazaniye abasivili mu mutekano. Ese M23 ibikorwa yaba yarabitangiye ryari, cyangwa se yaba yaratangiye ibikorwa byo gushimuta ryari, kandi bizwi neza ko ikishize imbere ngari umutekano weruye w'abasivili muri rusange, umutekano wa rubanda ku buryo bukomeye. Gusa amakuru akavuga yuko muri pariki ya Virunga higeze kuvugamo nanone abazalendo na FDLR bafite imidugudu imwe n'imwe barimo, bikaba binavugwa yuko bashobora kuba aribo bashimuta aba bantu gambere gusiga icyashya M23 ngo garagaze neza ko nta mutekano wabo barinze muri kara gace. Icya kabiri kugira ngo ibonere imari, nyine urumva nk'amadolari bari gusaba baramutse bayahawe ni faranga byinshi 15 z'amadolari birenga miliyoni hafi 17 z'amanyarwanda. Oro birumvikana neza cyane ko ni ikintu gikomeye cyane kiri gukorerwa muri pariki y'igihugu ya Virunga, aho yiteye icyugazi ndetse n'ikibazo gikomeye cyane muri kara gace. Hanyuma tukivuga mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru muri Republika ya Congo, turivuga ku bibazo by'umutekano muke, ntabwo ari byo byonyine biri kuvugwa, ahubwo hariho n'umurwano n'ibisasu bikomeje kwiroha ku basivili, bamwe bakaburiramwo ubuzima ku rwego rudasanzwe. Ni ibihe rero? Kuwa mbere tariki 17 Kanama 2026 hatangajwe ibisasu bishya bivuzwe ko byatewe n'umutwe w'inyeshyamba M23 mu duce twa Musambira na Nyamiri, ni mu itsinda rya mbere rya Ufamandu ho mu karere ka Bahunde muri Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko bishimangirwa cyangwa se nkuko bivugwa,
nk'uko amakuru aturuka muri ako gace bivuga, ibitero zabaye hagana saa 11 za mu gitondo ku isaha yo muri aka gace. Ku bw'amahirwe make byibasiriye uduce dutuwemo n'abaturage, bitana abaturage batuye muri ibyo byerekezo. Ibisasu bibaye umunsi umwe nyuma yuko habayeho nanone ibindi bitero ku cyumweru ku misozi miremire ya Kihinga na Malumba muri ako gace, nabyo byabaye ibitero bitoroshye byahungabanije akarere, abaturage bamwe bagashya ubwoba ndibaza ko intambara ibaziye. Ndavuga muri ibyerekezo bya Kivu y'Amajyaruguru muri Ufamando. Nyuma ariko nk'uko bitangazwa, hari imirwano nanone irimo guhizinya ishyamba za Wazalendo bari mu bushyamirane bw'irimo imirwano y'ibisasu byateje urujya n'uruza rw'abaturage barimo guhunga. Abaturage benshi bahunze imidugudu yabo bajya gushaka umutekano, bamwe berekeje mu itsinda rya Walwa Rwanda mu gace ka Walikale gaturanye n'aka gace ka Ufamando, akomeje kweramwo ibitero bitoroshye kugira ngo arebe ko yakiza amagara yabo mu gihe ibitero bikomeje kuba muri kara gace kandi by'imbaraga burimo guhitana ubuzima bw'inzirakarengane mu buryo budasanzwe. Ibi bikaba byongeye nanone gutera icyo gazi cyangwa se ikibazo gikomeye cyane ku nzirakarengane z'abasivili, kandi bikaba bikomeje kuzana igihombo kuko abasivili bumvikana harimo kureka imirimo yabo, harimo kuva mu bikorwa byabo bya buri munsi, gutakaza ubuzima n'ibindi bikomeje kwibasa rero uduce turi kuramwe imirwano. Ufamando na Walwa Rwanda ndetse n'agace ka Bwito ni uduce dukunze kubamo imirwano ku buryo butoroshye kugeza na n'ubu ngubu. Imirwano ikomeje no kwimuka, ikomeje no gutuma abaturage bahunga, bitera impungenge z'uko ikibazo cy'ubutabazi kizakomeza kwiyongera muri aka gace muri Kivu y'Amajyaruguru. Iminsi 3 ishize intumwa z'umuryango w'abibumbye zageze mu mujyi wa Goma kugira ngo bakurikirane ihagarikwa ry'imirwano, ariko kugeza amagingo ya imirwano ntabwo yigeze ihagarikwa, na n'ubu iracyakomeje kandi ikomeje gutera ubwoba bwinshi bw'uko abasivili bashobora gutakaza ubuzima ari benshi, ndetse n'igihombo cy'ubuzima bw'abasivili gishobora kongerwaho igihombo cy'umutungo wabo ukomeje kwangizwa n'ibyo bisasu bikomeje guhota muri kiriya cyerekezo, bigatera ikibazo gikomeye cyane. Aha rero harimo kwibazwa uburyo ibi byerekezo biraza gukomeza kuba cyangwa se uburyo imirwano iraza gukomeza kubaho mu gihe FARDC na M23 bari barumvikanye ibihe by'agahenge, ariko bakaba batari kubishyira mu bikorwa. Yitwa Patrick Muyaya, ni minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho muri Congo, akaba nanone muvugizi wa guverinoma. Yongeye gushimangira cyane cyane ku Rwanda ariko kibazo muri Republika ya Congo, ariko rukomeje gushimangira umutekano mu burasirazuba bwa Republika ya Congo, avuga ko nta kibazo na kimwe bafitanye na bene gihugu. Ati twishimiye ubwitange hamwe natwe bw'abavandimwe bacu b'abanyamurenge batanga umusanzu mu bikorwa by'inzego zo kugarura amahoro mu misozi miremire, avuga muri Fizi. Ati bigomba kumenyekana ko utanga intwaro kuri M23 ari u Rwanda, utanga intwaro kuri Red Tabara ni u Rwanda, utanga intwaro kuri Twirwaneho ni u Rwanda. Muri make u Rwanda nirwo rushuka, nirwo rwohereza M23 kurwana muri Congo, nirwo rwohereza Red Tabara kurwana muri Congo, ndetse bashaka gutera n'igihugu cy'u Burundi, nirwo ngo rutanga ibikoresho n'intwaro kuri Twirwaneho ngo bakomeze guhangana n'igihugu bwa Kinshasa. Ati ukoresha imbangukira gutabara ambulance mu gutwara indege zitajya pilote no kugaba ibitero ku ntego z'abaturage n'u Rwanda. Wamamaza amagambo y'urwango kandi agashishikariza urugomo n'u Rwanda, nikakomeza kuvuga. Patrick Muyaya akomeza agira ati u Rwanda rushinzwe akajagari kari imisozi miremire, u Rwanda rufite inshingano zo kuva ku butaka bwacu zihuse. Wabona neza ko ikibazo cyo muri Congo, ikibazo cy'intambara gikomeje kwibasira uburasirazuba bwa Congo, igomba kuryozwa u Rwanda, kandi u Rwanda ariko rugomba kuva ku butaka bwa Congo kugira ngo Congo itekane. Muri make u Rwanda ruramutse ruvuye ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Congo, nta kabuza umutekano waboneka mu buryo bwuzuye, kandi bizaba ari inyungu ihambaye ku buryo bukomeye kugira ngo haze kuboneka amahoro adasanzwe, cyangwa se haze kuboneka ubushobozi bwimbitse ku rwego rudasanzwe muri kariya karere, nk'uko bamwe babishimangira bavuga yuko ari bwo buryo bwiza bwo kubona amahoro n'umutekano. Amahoro n'umutekano bigomba guturuka by'umwihariko kuri bino bikorwa ngo bya M23 Twirwaneho Red Tabara ngo bihagaze, kuko u Rwanda ruhagaritse ngo ibikoresho, bihagaritse inkunga kuri iyo mitwe, ngo nta kabuza
umutekano wahita uboneka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ukavuga ko u Rwanda ari rwo se bayazana cyangwa se nyirabayazana w'ibyo bikorwa nyirizina bibi bikomeje kwibasira uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko byose bakomeza kubishimangira cyangwa se kubivugaho ko u Rwanda abagomba kururyoza ibyo bibazo. None ikibazo mu gihe bakomeje kwitana ba mwana, Rwanda ruvuga ko atari rwo ruri muri Kongo, Kongo ivuga ko u Rwanda rwo ruri muri Kongo, mama 23 ikomeje kurwana, twirwa ikomeza kurwana, Wazalendo akomeza kurwana, niki kizatanga muri umurasirazuba bwa Kongo? Ukimbwe muri comment. Ndagushimiye uri inshuti nziza, ugubwe neza, amahoro, mwishana amahirwe n'ibyo nkwifurije umunsi wose.